Umwuka abwira Filipo ati sanga ririya gare ujyane naryo. Filipo arirukanka yumva asoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya aramubaza ati ibyo usoma ibyo urabyumva? Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Nkuko inkone mu igare yasomaga ibyanditswe itabyumva, maze umwuka kohereza Filipo ngo ajyane nayo ayisobanurire, kandi nk'uko Imana yihanangirije Yosuwa guhora yibwira ibyanditse mu gitabo cy'amategeko, niko natwe dukwiriye gushishikara gusoma Bibiliya buri munsi. Gusoma ibitabo by'amateka, amahame, imyizere ndetse n'imihango by'idini ryawe bizakugira umunyedini mwiza, ariko gushishikara gusoma Bibiliya bizakugira umukristo mwiza. Iki ni ikiganiro Isaha Yanjye Nawe, uzajya ugikurikira kuri Zaburi Nshya. Twongeye kubasubiza nshuti bakunzi ba Zaburi Nshya kandi bakunzi b'ikiganiro Isaha Yanjye Nawe. Uyu ni wa mwanya twahariye Imana kugira ngo izivugane natwe. Hari igihe Imana ibura uko iganira natwe, kubera kwiganira natwe mu buryo butandukanye, haba mu buryo bw'ijambo ry'Imana, haba mu buryo bw'inzozi, haba mu buryo bwinshi butandukanye. Ubu rero ni bumwe mu buryo dushobora kwifashisha kugira ngo tuganire n'Imana. Imana igira urwari rungu, niyo mpamvu rero twafashe uyu mwanya kugira ngo tujye tufatanya kuganira ku ijambo ry'Imana, turebe ko twazagera mu ijuru amahoro. Mbahaye ikaze rero, nitwa Liliane Kariza, ndi kumwe n'umutware. Reka nawe abasuhuze mu izina rya Yesu. Yego, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Nitwa Sogiza Pamphile. Imana duhane umugisha. Ngaho dusengere noneho dutangire tuganire n'Imana. Imana, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Hari ibintu umuntu atekereza kumva ntibizashoboka, ibi bintu tubitangira mu bitekerezo twari tuzi ko bitakunda, ariko dusezeranyije kuzabana natwe. None tugeze kuri uyu munsi, twahereye ku itangiriro mu gice cya mbere, turacyari mu gitabo cy'itangiriro, ariko izi ntambwe zose ni wowe ziduteje. Turabigushimiye ku kizera tugiriye, hanyuma kandi turagushimiye ko ukomeje kubana natwe, tukagenda tubona n'umumaro bigenda bigira mu buzima bw'abantu. Turifuza ko ijambo ryawe turirya karimira rikaba muri twebwe, ahari uyu munsi ibyo turi burye bishobora kuba birimo vitamine zikuza abantu, bishobora kuba birimo poroteyine zikomeza abantu, bishobora kuba birimo izi ntungamugingo nyinshi zitandukanye. Ndakwinginze rero kugira ngo uhe imibiri yacu cyangwa se uhe imitima yacu uburyo bwo kugira ngo iri jambo ribe muri twebwe rigwiriye. Umwuka wera dusobanurire kandi adushoboze muri kino kiganiro, cyangwa Imana ikemera kuba natwe tuvuga ntaba ari twebwe, ahubwo ukavugira muri twebwe, kandi uwumva ntiyumve ibyo tuvuga, ahubwo umwuka wera akamusobanurire birushijeho. Mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana iguhe umugisha. Reka rero twihuse dufatanye gusoma. Ubushize twagejeje ku gice cya 29, uyu munsi tugiye gusoma igice cya 30 cyo mu itangiriro, n'ubundi niho tukiri. Ndakwinginga nanone kugira ngo ugumane natwe, ureke dusomere hamwe iri jambo ry'Imana. Ntugire impungenge, ndagusomera wowe utega amatwi, ahari hari icyo Imana iri buvugane nawe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abaja babyarana na Yakobo. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo, agirira mukuru w'ishyari, abwira Yakobo ati mpa abana nutabampa simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo, aramubaza ati ndi mu cyimbo cy'Imana se ko ariyo yakwimye imbuto iva mu nda yawe? Aramusubiza ati dore umuja wanjye Biluha umugire inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye, nanjye mbonere urubyaro kuri we. Amushyingira Biluha umuja we Yakobo amugira inshoreke. Biluha saminda abyarana na Yakobo umuhungu. Rasheli aravuga ati Imana inciriye urubanza ndatsinda, kandi inyumviye impa umuhungu, nicyo cyatumye amwita Dani. Biluha umuja wa Rasheli asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rasheli aravuga ati nkiranije mwene data gukirana gukabije ndamutsinda, amwita Nafutali. Leya abonye yuko yerekeye aho
yarekeye aho kubyara yenda Zilupa umuja we amushyingira Yakobo. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati mbonye umugisha, amwita Gadi. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe, amwita Asheri. Mu isarura ry'ingano Rubeni ajya mu gasozi abona Amadudayimu ayazaniranye na Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze mpa ku Madudayimu y'umwana wawe. Ahangaha nasomye numva ndasetse ngo Madudayimu naje gusoma nsanga ngo Madudayimu ni imbuto Abisiraheli bibwiraga ko uziriye zimukundisha uwazimuhaye, bimwe nyina abinaha bita inzaratsi. Ngayo nguko nuko mu isaruro ry'ingano Rubeni ajya ku gasozi abona Madudayimu ayazaniranye na Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze mpa ku Madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati kuntwara umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'Amadudayimu y'umwana wanjye? Rasheli aramusubiza ati none iri joro arakurarira, no mpa Madudayimu y'umwana wawe. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri. Leya arasohoka aramusanganira aramubwira ati ukwiriye kundarira kuko ntanze Madudayimu y'umwana wanjye ho ibihembo. Amurarira iryo joro. Imana yumvira Leya asama inda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatanu. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye, amwita Isakari. Leya asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatandatu. Leya aravuga ati Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu batandatu, amwita Zebuluni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Rasheli abyara Yosefu. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye, asama inda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yosefu. Ati Uwiteka anyongera undi muhungu. Yakobo ashaka gusubirayo. Nuko Rasheli amaze kubyara Yosefu, Yakobo abwira Labani ati nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho, nigendereye kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati icyampa nkakugiriraho umugisha kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha. Ati nci ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati uzi uko nagutenzeho kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira kuko ayo wari ufite ntaraza yari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugishaho naganaga hose, none nzabona ryari ibitungisha urwanjye rugo? Aramubaza ati nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati ntacyo uzampemba, ahubwo nunkorere iki, nzongera nkuragirire umukumbi murindi. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'imitobo zose n'intama z'ibikara zose n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye, gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya. Hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo n'intama yose itari igikara nizimbonekaho, uzazite inyibano. Labani aramusubiza ati nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene y'ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose, aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi itatu. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo, agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindaga mbere y'utwo duti zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo arobanura izivutse akerekeranya
izo mu mukumbi wa Labani n'izibihuga n'izibikara agashyira imikumbi ye ukwayo ntayiteranye n'iya Labani kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegera hagati yatwo ariko zaba mbi ntadushyireho bituma imbi ziba iza Labani inziza ziba iza Yakobo uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe 31 Yakobo ahungana n'abagore be n'abana bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati ibyari bya data Yakobo yabimwatse byose kandi ku byari bya data niho yakuye ubutunzi afite bwose Yakobo abona yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere Uwiteka abwira Yakobo ati isubira mu gihugu cy'abasogokuruza muri bene wanyu nanjye nzabana nawe Yakobo atumira Rasheli na Leya ngo baze mu rwuri aho umukumbi we uri arababwira ati nabonye ko satakindeba nk'uko yandebaga mbere ariko Imana ya data ihorana nanjye namwe muzi yuko nakoreye so uko nashoboye kose kandi so yagiye ndiganya ahindura ibihembo byanjye inshuro 10 ariko Imana ntiyamukundiye kugira icyo antwara yambwira ati iz'ubugondo nizo zaba ibihembo byawe umukumbi wose ukabyara iz'ubugondo yambwira ati iz'ibihuga nizo zizaba ibihembo byawe umukumbi wose ukabyara ibihuga uko niko Imana yatse so amatungo ye ikayama kandi ubwo umukumbi warindaga n'ubu yamaso ndota mbona amapfi z'ihene yimije umukumbi yari ibihuga n'ubugondo n'ibitobo Malaika w'Imana ampamagarira mu nzozi ati Yakobo nditaba ntikarame arambwira atubura amaso urebe amapfi z'ihene yimije umukumbi yose ni ibihuga n'ubugondo n'ibitobo kuko nabonye ibyo Labani akugirira byose ndi Imana y'i Beteli aho wasigiye amavuta ku nkingi ukampiga umuhigo haguruka uve muri iki gihugu usubire mu gihugu wavukiyemo Rasheli na Leya baramubaza bati mu rugo rwa data hari umugabane cyangwa ibyo tuzaragwa tugifiteyo ntaduhanya n'abahandi ko yatuguze akarya n'ibiguzi byacu ubutunzi bwose Imana yatse data n'ubwacu n'abana bacu nuko iki Imana ikubwiye cyose ugikore Yakobo arahaguruka ashyira abana be n'abagore be ku ngamiya ajyana n'amatungo ye yose n'umukumbi n'ubutunzi bwose yaronse amatungo yaronke Padanaramu kugira ngo ajye kwa se Isaka mu gihugu cy'Ikanani Labani yari agiye gukemuza intama ze maze Rasheli yibi bishushanyo by'ibigirwamana bya se Yakobo yiyiba Labani umwaramu kuko atamubwiye yuko ahunga nuko ahungana ibyo afite byose arahaguruka yambuka uruzi agenda yerekeje ku musozi w'i Galeyadi Labani akurikira Yakobo amurakariye ku munsi wa gatatu babwira Labani yuko Yakobo yahunze ajyana na bene wabo aramukurikira amugereraho iminsi 7 asanga ari ku musozi w'i Galeyadi Imana isanga Labani umwaramu mu nzozi nijoro iramubwira iti wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi Labani afatira Yakobo Yakobo yarabambye ihema rye ku musozi Labani na bene wabo nabo bayabamba ku musozi w'i Galeyadi Labani amaza Yakobo ati icyo wakoze icyo ni iki kunyiyiba ukajyana abakobwa banjye nk'abanyagano watewe n'iki guhunga rwihishwa ukanyiyiba ntumbwire ngo nkusezereho ibiganiro by'ibyishimo n'ibirindi n'indirimbo n'ishako n'inanga ntunkundire gusoma abuzukuru banjye n'abakobwa banjye wakoze iby'ubupfu nabasha kugira ibyo mbatwara ariko Imana ya so yambwiye ijo riti wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari kibi ari n'icyiza none ubwo ugiye rwose kuko ukumbuye cyane inzu ya so ni iki cyatumye wiba imana zanjye Yakobo asubiza Labani ati irya mbere nuko natinye ko wanyaga abakobwa bawe irya kabiri uwo uri bubonane imana zawe ntazabeho imbere ya bene wacu saka icyawe kiri mu byanjye ukijyane kuko Yakobo yari atazi uko Rasheli yazibye
Labani yinjira mu ihema rya Yakobo no mu rya Leya no mu rizancureke zombi arazibura ava ku ihema rya Leya yinjira mu rya Rasheli. Rasheli yari yenze bya bigirwamana bishyira mu matandiko y'ingamiya ayicaraho. Labani asaka mu ihema hose arabibura. Rasheli abwira se ati ntundakarire databuja yuko ntaguhagurukiye nuko ndi mu mihango y'abakobwa. Arasaka abura bya bigirwamana. Yakobo ararakara atonganya Labani aramubaza ati nagucumiyeho iki? Nakoze icyaha cyatumye unkurikira vuba vuba. None usatse mu bintu byanjye byose ubonye iki cyo mu byo mu rugo rwawe? Kizane hano gishyira imbere ya bene wacu na bene wanyu badu kiranure. Imyaka 20 twabanye intama zawe n'ihene zawe n'inyagazi ntizarambururaga amapfizi y'intama yo mu mikumbi yawe sinayariye. Iyicwaga n'inyamaswa sinayikuzaniraga ikirira nayishyiriraga ku mubare wanjye wandihishaga izibwe. Naho haba ku manywa cyangwa nijoro nameraga ntya ku manywa nicwaga n'umwuma, nijoro nkicwa n'imbeho ibitotsi bikanguruka. Iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14 mara imyaka 6 nkorera umukumbi wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10 yaba Imana ya data Imana ya Aburahamu iyo Isaka yaduha itabanye nanjye ntuba warabuze kunsezera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye. Iri joro ryakeye iragukangara. Yakobo na Labani basezerana. Labani asubira iwabo. Labani asubiza Yakobo ati abakobwa ni abakobwa banjye n'abana n'abanjye n'imikumbi ni yanjye. Ibyo ureba ibi byose ni ibyanjye. None nabasha ni kugira icyo ntwara abakobwa banjye cyangwa abana babyaye? None nje nawe dusezerana isezerano ribe umuhamya hagati yacu. Yakobo yendibuye arishinga nk'inkingi. Yakobo abwira bene wabo ati nimuteranye amabuye barayazana barema igishinga basangirira kuri icyo gishinga. Labani akita Yegarisahaduta, Yakobo nawe akita Garedi. Labani aravuga ati iki gishinga ni umuhamya hagati yacu uyu munsi. Nicyo cyatumye kitwa Garedi kandi kitwa na Misipa kuko Labani yavuze ati Uwiteka agenzure hagati yacu nituba tutakibonana. Nugira nawe abakobwa banjye cyangwa nubaharika nta wundi uri kumwe natwe. Dore Imana niyo muhamya hagati yacu. Kandi Labani abwira Yakobo ati dore iki gishinga n'iyi nkingi nshinze hagati yacu. Iki gishinga kiba umuhamya n'inkingi nayo iba umuhamya yuko ntazarenga iki gishinga ngo nzahure nawe kutazarenga iki gishinga n'inkingi ngo uzahondi kugirirana nabi. Imana ya Aburahamu, Imana ya Nahori, Imana ya se wa bombi idukiranure. Yakobo arahira iyo se Isaka yubaha. Yakobo atambira igitambo kuri uwo musozi ahamagara bene wabo arabagaburira barasangira barara kuri wa musozi buracya. 32 Labani azinduka kare mu gitondo asoma abuzukuru be n'abakobwa be abasabira umugisha. Labani aragenda asubira iwabo. Abamarayika b'Imana babonekera Yakobo. Yakobo akomeza urugendo abamarayika b'Imana bahura nawe. Yakobo ababonye aravuga ati aba ni umutwe w'ingabo z'Imana. Yita aho hantu Mahanayimu. Yakobo atuma intumwa ngo zimubanzirize zijye kwa Esawu mwene se mu gihugu cy'i Seyiri mu ishyamba rya Edomu. Arabategeka ati muzabwire databuja Esawu muti umugaragu wawe Yakobo ngo yabanaga na Labani ageze ubu, kandi muti afite inka n'indogobe n'imikumbi n'abagaragu n'abaja. None adutumye kuza kubikubwira databuja kugira ngo akugireho umugisha. Intumwa za Yakobo zimubwira yuko Esawu aza. Izo ntumwa zisubira aho Yakobo ari
ziramubwira ziti twageze kuri mwene so Esawu kandi araza kugusanganira azanye n'abantu 400. Yakobo aratinya cyane ahagarika umutima. Abantu bari kumwe nawe n'imikumbi n'amashyo n'ingamiya abigabanyamo imitwe ibiri ati Esawu yatungukira ku mutwe umwe akawurimbura usigaye wakira. Kandi Yakobo arambaza ati Mana ya sogokuru Aburahamu, mana ya data Isaka Uwiteka, ntiwambwiye uti subira mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu nanjye nzakugirira neza. Ku mbabazi zose n'umurava wose wagiriye umugaragu wawe sinari nkwiriye guha bwaho ibyoroheje hanyuma y'ibindi, kuko nambutse Yorodani y'imfite inkoni nsa, none mpindutse imitwe ibiri. Ndakwinginze nkize mwene data Esawu, kuko mutinye ngo ataza kunyicana n'abana na ba nyina. Nawe warambwiye uti sinzabura kukugirira neza, nzahwanya urubyaro rwawe n'umusenyi wo ku nyanja utabarika. Aharari iryo joro yenda kubyo yari afite ngo abihe Esawu mwene se ho impano, ihene z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'intama z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'ingamiya z'ingore 30 n'imicanda yazo yonkaga n'inka 40 n'amapfizi 10 n'indogobe z'ingore 20 n'ibyana byazo 10 abihagagara gube umukumbi wose kwawo. Arababwira ati nimujye imbere mujye mushyira intera hagati y'umukumbi n'undi. Abwira ugiye imbere ati Esawu mwene data nimuhura akakubaza ati uruwande kandi urajya he, kandi nibyo ushoreye nibyande? Maze umubwira uti nibyo umugaragu wawe Yakobo n'impano hawe data buja Esawu, kandi dore nawe ari inyuma yacu. Maze abitegeka n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'abakurikiye iyo mikumbi bose ati abari ko mubwire Esawu nimumubona, kandi muti dore n'umugaragu wawe Yakobo ari inyuma yacu. Kuko yibwiye ati ndamwuruza impano zingiye imbere, maze nyuma tubonane ahara aranyemera. Nuko izo mpano zimujya imbere ahararana iryo joro n'umutwe w'abantu be. Yakobo akirana na marayika w'Imana. Abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshorekeze zombi n'abana bo kwa ari 11, yambuka icyambu cya Yaboki. Arabajyana abambutse uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya bageza mu museke. Abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye, umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo izitwa Isiraheli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati niki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Yakobo yita aho hantu Penueli ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Izuba rirasa akirenga Penueli acumbagizwa n'ikibero cye. Ibyo nibyo bituma Abisiraheli batarya umutsi wo kwitako uri ku kibero na bugingo n'ubu, kuko wa mugabo yakoze ku mutsi wo kunyonga itako rya Yakobo. Yego, urakoze kandi udusomeye amagambo akomeye mu gice cya 30. Nk'uko twabibonye mu bushize twa gice cya 29 kirangira, Yakobo amaze gushaka umugore wa mbere n'uwa kabiri. Ntatinya kuvuga ko uwa mbere witwa Rasheli ari wo yishakiye, ariko Imana yarigambiriye kumuha Leya kuko ari we wari buzabyare agakomokwaho nabi Imana ifite mu mugambi wayo. Hanyuma mu gice 30 noneho batubwira ukuntu Yakobo agiye kubyarana n'abaja. Iyi nkuru twayisomye ni ikintu gitangaje, mbibutse ko ni byiza gusengesha umwuka iteka. Niryo jambo Yesu yavuze, Yohana yandika gutyo, aravuga ngo abantu dukwiye gusengesha umwuka iteka. Gusengesha umwuka iteka no gusenga mu buryo umwuka wera ashaka, mu buryo Imana ishaka. Yakobo kubera
kutaba mu mugambi w'Imana no gushaka gukora ibintu mu buryo bwe biza kumukurira kurongora abagore bane kandi yarafite gahunda yo kurongora umugore umwe umukobwa umwe Rasheli yaje kura kuvuga ngo kubera ko wari umuco nk'uko twabibonye ku gihe cy'Aburahamu wari umuco wa muri kino gihe iyo washakaga umugore ntabyare uwo mugore agushakiraga undi mugore kabiri yari itegeko mu muco w'iwabo noneho uwo mugore wa kabiri akamukuzanira mukabyarana hanyuma akazamubyarira ku bibero noneho umwana akamwitirirwa mu yandi magambo akitwa umwana ubwo yari kujya aba bana b'umuja wa Rasheli bari kujya bitwa abana ba Rasheli mu by'ukuri kubera ko nyine umuja nta jambo afite nta bushobozi nta n'uburenganzira afite abana be n'ubundi abakwaga na nyirabuja byaje gutuma nareya nawe avuga ati ndananiwe nanjye aho kugira ngo ngere umbyare w'abandi fata umuja wanjye biburuhererekane gutyo aza kubyara aba bana bose bibiri ivuga 13 ivuga abana bahungu 12 kavugamo na Nadina ariko buri mugore yagiye abyara abana be sindi butinde cyane ku mazina yabo kuko na mazina afite ubusobanuro ubworoheye munise kubona muri bibiri gukoresha kubona gukoresha bibiri y'ikinyarwanda bose aya mazina afite ubusobanuro hasi wagenda uyasoma ariko hariho imirongo imwe numva nagarukaho iri jambo Rasheli yavuze ku murongo wa 23 reka mpasome aravuga ngo asaminda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi uku kutabyara mu mico w'icyo gihe byabaga ari igitutsi gikomeye ndetse cy'urukoza soni kikaba n'ikimenyetso gikomeye bapimiragaho ko umuntu ngo yanzwe n'Imana cyangwa Imana yamukunze kubyara umuntu wabyaraga arabati nguyu Imana namukunda ariko utabyaraho fataga nk'ikimenyetso cyanyuma cy'urwango Imana igufitiye ku murongo wa 27 bana avuga amagambo akomeye aravuga ngo narahanuye ariko mu by'ukuri ntabwo byari ubuhanuzi yavugaga kugerageza gufindira ubumenyi buhishwe akoresheje ibyo kuragura araguje terafimu terafimu ni no buryo bw'ubupfumu bwari buri icyo giwe natuzanyana tubibana mu bice biri imbere ko Imana giyiye amabisiraheli kuraguza terafimu cyangwa se akaba yifashishije izindi mbaraga zidasanzwe kuko aba bantu nyine bari reka mvuge ngo ntago bari bakijijwe mu buryo agakiza kahishuwemo uyu munsi bari bagifite imihango ya gipagani bakora bitewe n'isi byari bare barimo uko kuraguza terafimu no gukoresha izindi mbaga byari bujwe cyane muri Isiraheli nk'uko tuzabisanga mu Barewi Mose abibabuza cyane no mu gutegeka kwa kabiri yabisubiyemo mu gice cya 18 kuko byagaragazaga imikorere y'ubupagani yo mu isi itegekwa n'imbaraga z'umubi nuko kubw'ibyo ntibikigengwa n'ubutware cyangwa n'ubuyobozi bw'Imana ni nyuma mvu Imana yagaga ibintu by'ubupfumu tuzabisanga ko Imana yanga abapfumu ku rundi rwego n'abarozi ku murongo wa 37 hari ijambo Yakobo yakoresheje ravuga ngo Yakobo ndi dute twimi Rebeni iyi mirebeni iri jambo ni ibintu bisekeje mu by'ukuri aya magambo mu gihe burayo yagenewe ku izina Labani nkuko Yakobo yari yarabonye ibya Esau kuko irindi izina rya Esau ryitwaga Edomu kuko yarisobanura gutukura kwe yaje no kubona ibintu by'imyeru abyita ibirebeni kubera ko n'ubundi Labani byasobanuraga ibintu by'umweru rero nkuko akavuga ngo gute se reka mvuga ibipamfiri ushatse kuvuga nyine ni ibintu bimeze nka pamfiri kwavanga ibipamfiri niko nawe byari bimeze niyo mpamvu dusomerera jambo ry'ibiri by'imirebeni nta kindi kidasanzwe nko kwitira izina ry'umuntu hanyuma mu gice cya 31 Yakobo amaze kumva ko bahungu barabana bamufitiye urwango ndetse agenda abona amanyanga menshi ari gukora ariko muri ibi bice hari ibindi bintu birimo bikomeye ku murongo wa 43 bibiri ivuga ko mu gice cya 33 Yakobo yagwije ubutunzi bwinshi kubera bwa bupagani bwababagamo n'ubundi Yakobo yari Yakobo nyine yari akiri umuntu Imana irwe
sinyo navangiri guhendahenda kugira izamubyazemo umusaruro yaratarakizwa byuzuye imana yari kiri kumugoragoza akamwe ngo yari nk'umwigishwa w'igice cyangwa w'inyisho z'umubatizo niyo mpamvu agenda gukora amanyanga menshi imana yasezeranyije umugisha Yakobo ukomeye ariko Yakobo aracyakomeza kugenda akora amanyanga yibwira ko aribyo bimuhesha umugisha hanyuma akabona umugisha urabaye akibwira ko abikesha za bwa bunyanga bwe na bwa bufindo yagiye akora ariko mu byukuri reka mvuge ngo yari coincidence kwa guhurirana kumugambi w'Imana uri kumaho ntago byaga bitewe n'imbaraga na bura bufindo bwinshi yagendaga akora kuko ari umunyamanyanga n'ubundi bisanzwe nkuko turuze kubibona dusoza igice cya 32 hari akira na marayika nibwo ubuzima bwa Yakobo bwaje guhinduka hanyuma iki gice cya 31 guhunga kwa Yakobo ava kwa Labani gufite byinshi bisa no kwimuka cyangwa guhunga kwa Abisiraheli bahunga igihugu cya Egiputa reka mvuga ibintu nka bitanu ibi bi uru rugendo rufitiyeho muri gice cya 31 wenda mbivugemo mu ncamake ikintu cya mbere umugisha Imana yahaye Yakobo wamuhagurukirije kwangwa na Labani n'abahungu be kimwe nk'uko umugisha Imana yahaye Abisiraheli wabahagurukije kwangwa na Farawo w'umunyegiputa icya kabiri Yakobo yajyanye ubutunzi yari yarakomoye kuri Labani kimwe nuko Abisiraheli batwaye ubutunzi bari barakomoye mu banyegiputa icya gatatu mu guhunga kwa Yakobo yambutse uruzi runini rwa Ufrate kimwe nk'uko Abisiraheli mu guhunga kwabo bambutse inyanja itukura mu kintu cya kane Labani yakurikiye Yakobo kimwe nk'uko abanyegiputa na Farawo bakurikiye Abisiraheli kimwe cya gatanu imana ubwayo yakijije Yakobo imigambi ya Labani washakaga nyine kumugirira nabi nk'uko imana ubwayo yakijije Abisiraheli imigambi yabo kwa Farawo bashakaga gukomeza gutwaza igitugu abayisiraheli ndumva ariyo samari nakora muri iki gice cya 31 icyo bikora wenda hariho ibintu bice numva nagarukaho kuri ibi bintu uyu mukobwa wa Labani witwa Rasheli cyangwa ku uyu mugore wa Yakobo witwa Rasheli yaje kwibishushanyo bya se abahanga bavuga ko muri bino bihe bya kera abantu iyo bajyaga gukora ingendo za kera batwaraga nibuze akamana gatoya sinzi ko nakavuga ni ikigirwamana ariko gatoya bagiraga ibigirwamana binini amastati manini afatika none bakagira n'utugirwamana dutoya ko kwitwaza mu ngendo iyo bajyaga gukora ingendo za kure kuko habaga mu nzira bahuragamo n'ibyago byinshi bitandukanye harimo inyamaswa harimo n'amabandi rero na Rasheli niko yabigenjeje bakamana kiwawa gato yaragatwara ndetse igihe cyo gusaka kinageze kubera ko uyu Rasheli impamvu y'ibyo akagirwa mana n'ubusanzwe yaratarakizwa mu buryo bweruye yaragitekerereza imana mu mbaraga zibifatika atari imana yo kwizerwa itaboneka hanyuma yaje kukicaraho ndetse yaje no guhinduka umuco mu Bayisiraheli ikintu cyose umugore yicariye ari mu mihango bagata yifata nk'icyahumanye kubera kirakirwa mana Rasheli yigeze yicarira kuriya ari mu mihango hanyuma kuri umurongo wa 39 ndi kwihutisha Yakobo ari kuganira na sebo ko aramubwira ngo intama yapfaga narayikurihaga ntanabikubwiye cyangwa yarebe n'inyamaswa nkayikura ntabikubwiye ariko mu by'ukuri yari inyanya n'amategeko yirebye mu bitabo by'amategeko y'icyo gihe mu nyandiko zatoraguwe cyangwa zavumbuwe zari zibisigara bigaragaza ko umushumba arafi ataryozwaga itungo ryariwe n'inyamaswa mu gasozi ariko Yakobo we yageragezaga no kubiriha sebukwe nyinumva kubera impamvu nyinshi wenda reka twihute mu gice cya 32 tuhasanga Yakobo yaraje kugera ahantu akahita Mahanayimu na ahantu n'ubusanzwe hariho ni haherereye Galeyadi mu burasirazuba bwa Yorodani ku bantu bagize amahirwe kugera muri Isiraheli natwe tutahageze ariko tubyiga nka teori twabibona ku makarita ushobora kubona ikarita
ikakugeza ahantu utarusanzwe waza ariko kwerekana tukakuyobora na iri jambo Mahanayimu risobanura imitwe ibiri aha Yakobo yari ari kugerageza gusobanura ukuntu ariho yageze n'uwundi ahunga Esau mbese umutwe we n'uwa Esau bitandukana kandi nanone ahageze ahageze bagiye kongera guhura kandi afite ubwoba noneho icya gatatu ahabonye n'imitwe y'ingabo z'abamarayika zimuha assurance cyangwa se zimuha umutekano uko agiye kugenda nubwo atabuze kwirwanira Yakobo yari umuntu ntabona ukuntu usobanura ariko ameze nk'abakristo benshi bo muri kino gihe buri kintu cyose Imana yamubwiraga nawe yagiraga ko yiyongereraho cyangwa yirizavingira avuga ati nta wamenya birashobora kuba byahinduka niyo mpamvu ya nyuma yuko Imana imuhaye isezerano nyuma yuko abonye ingabo z'imitwe y'abamarayika kuko niho yari yaratandukaniye na Esau n'ubundi yakoze trick yo kubatereka noheriza ibintu imbere biri bungendere Imana ishobora kundengera nk'uko yabivuze ariko aha nta wamenya Yakobo niko kuntu yarateye mu mibereho ye ya buri munsi hanyuma dusoza iki gice twaje gusoma ukuntu akirana na marayika aho namagambo akunze kwigishwa ho n'abantu benshi ariko asa nkaho abantu hari giye wumva umuntu ayagoretse ku murongo wa 25 uku gusigara yo wenyine yarashatse gusa nk'usigaranye n'Imana wenyine bihereranye ariko kuri uyu murongo uvuga ngo akirana n'Imana aha Imana akiranye na Yakobo bakiranira Yaboki ni Yaboki rero n'ubundi bivuga gukirana n'Imana hanyuma umwanditsi wanditse kindi gitabo ngo ni Mose n'ubundi yanejejwe no gukoresha amagambo yo mu buryo bw'ubuhanga akoresha izina Yaboki Yakobo ndetse no kugukirana Yakobo yari yaragiye akirana mu buzima bwe bwa buri munsi ngo atsinde yahereye kuri Esau wamukiranya ubundi akirana na Labani sinzi nivuga gukirana urumva icyo bivuze ubu rero kuko yaragiye kongera kwinjira Kanani mu gihugu cy'isezerano Imana yagombaga gukirana nawe noneho yubwayo akaba yo bikiranira aho kubisa cyangwa undi muntu wewe wese mu yandi magambo yagiye ahura n'abantu akagira ukuntu bitwaraho abitwaraho abitwaraho none Imana nibwo yarije kugira ngo bihurire umurongo wa 26 hano hano bavuga ngo atamutsinze urwango yaciranye n'Imana kugeza ubwo bugiye gucya kandi kugukirana iyo bavuze gukirana harushaka gutekereza nyine bameraga nk'abarwanyi nubwo atari kurwana by'urwango ahubwo nu nko guhigana baturanaga hasi bagiranaga bate nyine abantu bazi gukirana barabizi murafatana mugaturana hasi mwakajya hejuru yunda ndakamwigaranzura uko byarabaye kugeza mu gitondo atamutsinze Imana yamujeho imeze yiyambitse nk'umuntu kugira ngo babonane babashe kubonana itaje nk'ibi ntabwo muri kino gihe bigipfa koroha birashoboka nta waciteka ko bitashoboka ariko mu gihe cy'akera Imana yambaraga yazaga mu bantu imeze nk'iyambaye umubiri nanze gukoresha amatemo muri teoloji y'uburyo Imana yihindura umuntu ariko byagiye bibaho inshuro nyinshi kwa Aburahamu no kwa Yakobo hanyuma uku kutamutsinda cyangwa kumukora kunyonga yitako byari ikimenyetso cyereka Imana cyerekaye Yakobo ko mu byukura Imana atari uko yanze atari uko Yakobo rushije Imana imbaraga Imana ahubwo imukora kumutsi imwereka ko yamugenza uko bishaka ubunde igambiriye kumugira nabi yamugira uko kwibishaka kose niyo mpamvu yamukoze kumutsi w'inyonga ryitako hanyuma imubaza ikintu gikomera amaze ngo witwa nde ntiyasubiza ngo banyita ahubwo avuga uwo ari we kuko hari ukuntu abantu bagufata n'uko wowe uri by'ukuri ahita avuga ngo ndi Yakobo ntabwo avuze ngo banyita cyangwa nitwa yaravuze ngo ndi Yakobo bisobanura ngo ndi umuriganya Imana ihita imuhindura izina imwita izina Isiraheli izina Isiraheli risobanura ngo akiranyije Imana nicyo ijambo iyo uvuze Isiraheli ubuvuze ngo akiranyije Imana hano
muri Yakobo ari we Israheli ishyanga rya Israheli ryahaboneye izina ryitwa ndetse nibiranga abantu bakiranije Imana mu mibereho yabo nicyo Abisiraheli bivuze ko abantu bakomoka kuwakiranije Imana cyangwa se niba navuga ngo ni nk'uwakinye n'Imana ni n'amagambo ameze gutyo ajya gusoza iki gice ageze ku murongo 33 hari ijambo twavuze ngo Abisiraheli ngo ntibarya umutsi w'itako nta handi uwo mutsi uvugwa muri Bibiliya uku kureka kurya izo nyama binaboneka mu nyandiko zaje kwandikwa nyuma z'abantu bitwa ba Judaism ni igice cyabayeho mu gihe cya Yesu ariko na mbere yaho cyari kiriho kidafite imbaraga cyane ni inyandiko bagiye bakora basa nk'abakomeza imihango ya Kiyuda kuruta amategeko y'Imana mu nyandiko rero baje gukora aba Judaiza niko niyo terime itologique nakoresha aba Judaiza na nikise ni nk'abarwanashyaka b'idini rya Kiyahudi badakomeza cyane amategeko y'Imana ahubwo bakomeza cyane imihango nibo bakoze ubundi urebye tuzabibona mu isezerano rishya nibo bakoze itotezwa ry'itorero hanini nibo barigizemo uruhare runini mu nyandiko zabo rero niho iri jambo ry'uyu mutsi wo kunyonga ryitakongera kugaruka ariko ubundi mu bayisiraheli no mu yandi mateka ya Bibiliya nagira ijambo ryongera kugarukamo ngo tuvuge ngo bimeze gutya icyo bikora nyine ntibigeraga bongera kurya uyu mutsi iyo baryaga kurya inyama barari hasimukagura umutsi reka dusoreze hano dushime Imana kuko yaduhaye iki gitabo cyiza kitwa Bibiliya kugira ngo kituyobore hari ikintu kindi gikomeye numva ntasimbuka uku kuntu Yakobo yagendaga asa nk'utekinika acurakanga ibintu wabicurukura birangira neza muri kicyo cya 32 ubwo Imana mara kumuhindurira izina umugisha w'Imana wari kuri Yakobo ijambo ry'Imana yari yaravuze kuri Yakobo yari sohozaga ariko Yakobo akibwira ko risohojwe na techniques akibwira ko risohojwe na turatuntu yagendaga gukora twamafuti tumeze nk'ubupfumu tumeze nk'uduki ariko mu byukuri ntabwo aritwo nkuko bibiri bigaragaza ni nayo mpamvu Imana yamukiranyije iranamutsinda kandi imuha assurance yuko agiye kugenda mahoro nta kibazo Esawu yari afite kuko n'icyo kibazo cyari gikomeye yari afite avuga ati none Esawu arangica Imana yari igarutse rero bwa kabiri kugira ngo ivugane nawe abone ikimenyetso cy'uko Imana izakomeza kubana nawe ikamurinda Esawu ntacyo azamugira nubwo nyine twabonye kwaje gukora kwa dukenike twe koko kubanza kohereza ibintu ngo amwurure hanyuma ahane naho ibintu by'amanyanga bya Yakobo birangirira akimara guhindurirwa izina bya bindi byajyaga gukora utuntu ugakora ibintu byo kuvuga ngo izi ntamanda zitambika akantu izi ntamaze zitambika akantu mu byukuri byari umugisha w'Imana ubana nawe ariko turatunibwiraga ariko aritwo tumurengera niyo mpamvu Imana yemera kwandika ibintu bisa nk'ibi ngibi kurisha batari rwose nk'uko Imana yashyize ibintu bimeze nk'ubupfumu hano muri Bibiliya madame ari gusobanura ari gusoma hari ahantu yageze arasobanura madedeimu kwa inzara tsizi iki gihe mu Rwanda hari abantu bazi imidakubitwa kera nange n'umwana narayikoreshaga namaraga kuva iyo najyaga kuzerera nkasanga burije nagira nk'amahirwe ngo kubita n'umudakubitwa sinzi ni wenda ni wowe uzi kari akantu gafata kubiti cyane mu ishyamba sinzi ukuntu nagasobanura kavuga uti ugeze mu rugo ragahuti ntago bagakubita ariko inshuro nakubiswe ngafite sinzizi kandi nahushye umvuga nti nyira baba batubiye ko umudakubitwa umuntu aho ufite adakubitwa niko na madidayimu yakoraga aba bantu bari bakigendera muri ya mitekerereze y'ubunyakanane n'ibice bya Mesopotami nk'uko mujya mubona ibice ibihugu byageranye bagenda kugira imico isa niyo mpamvu Labani yakoreshaga biriya ibintu by'ubupfumu niyo mpamvu umukobwa we yajyana biriya na Yakobo hari ibintu yari Imana yataramusobanurira nubwo Imana yaramaze kumutoranya ariko hari ibintu yari itaramara kumubuza kuko ari kimutegura kandi Imana igutegura ntabwo ikubuza ibintu byose cyarimwe niyo mpamvu hari ibintu uko bwije n'uko bukeye Imana igira ntwango iki kireke bikazakomeza gutya reka dusenge twinginga Imana ibane natwe kandi ndakwinginga kugira ngo iri somo dukwiye kuri Yakobo ntabwo amanyanga wakora ari yaguhesha umugisha oya ahubwo Yakobo yaje gusobanukirwa ko umugisha we uva ku Mana muri kino gice
cya 32 niyo mpamvu kuva icyo gihe ntabwo yongeye kujya akora bene ari amanyanga nk'ayakoraga mana mu isi na Yesu ndagushimiye kuko wandikishije ijambo ryawe kugira ngo ridukomeze riduhugure riducyahe ritwereke inzira dukwiriye gucamo nsabiye umuntu wese wumvishije ijambo akumva harimo hanatsindwa mu buryo bwo gushaka umugisha kuko ariyo mpamvu Yakobo yabwiye anonoho yaramaze gusobanukirwa ko umugisha we utava muri tekinike mu bunyanga ahubwo umugisha amaze aravuga ati aha buryo umugisha uva ku Mana niyo mpamvu ze ngo sinkure kurutampaye umugisha ibindi byose yari yarakoze ari amanyanga ariko yaramaze gusobanukirwa isoko y'umugisha kandi kubwa ibyo ahita ahindukirirwa izina natwe turakwinginze udusobanura ukuntu iri soko y'umugisha bisabye Imana mu izina rya Yesu amen.